twavuze ko za byumba za Ruhengeri mu Mutara ariho hamenya bingiziganje kandi zikunda kuragi zikunda kuherana mu misozi none ukumva ko Imana yagiye gushaka ubuhanuzi kandi mu cyarwanda bamwe kuraguza kandi baragura n'abapfumu ubwo uri kumva ubuhanuzi tari bahure n'abantu bafite iyo myuka tuvugishije ukuri ugiye mu rusengero ugiye gushaka gusa guhanurirwa niyo mvusa ngo umuntu yirirwa mu butayu yavuye kanyarira yagiye ahanaha yajyana atagiye gusenga Imana ahubwo yagiye kuraguza si wose benshi abatwara izo nyenyeri yavuye mu rusengero rumwe yagiye hango hano ngo hari amavuta ngo hano ngo hari ubuhanuzi bushyushye ngo habira koreka saho wahoze umbwira abapotere babatwara inyenyeri kuko n'abari abantu ba mbere bibi inyenyeri pamfili n'abahanuzi abahanuzi abantu bajya guhanuza ujyayo urajya kubwira kandi nanone reka nkubwire pamfili abahanuzi benshi dufite mu Rwanda ari aba divorce cyangwa se bashatse urugo rukanga nyine bagatanga ingo zabananiye aba bantu batwigisha bahagaze imbere yacu ibi biganiro dukora mujye mwitonde kuko umurongo wa Bibiliya ubwayo ntuvangiye aho guvangirwa bitewe n'ubusobanuro none ajya gushyiraho bigatuma ari nayo mpamvu nyine muzabona tugomba kugira polemike mu madini none se zigenge inyenyeri zabo batazitwara si baba bagiye muri ayo madini niho nyine bashatse abagore abanyamahanga akazi bavuga yo n'Imana itari Imana nyine Chiza chira tu te jereshe mi juru Chizi chargwa mona batowe na Yesu Amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Beura wakingiwe ubuntu bw'Imana nabwo kuri wowe nitusageze Pamphile ngizumugisha kongera kubana na mushiki wacu nagira ngo dusuhuze anatwibwire hanyuma tuze gukomerezaho ni karibu ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni Nyirahirwa Jeannette ndo mubyeyi w'abana babiri mfite umutware umwe naturutse Cyombo Imana iguhe umugisha dushimira Imana ngiye kutuburanisha hanyuma nagira ngo dusenge twinjire mu kiganiro nyirizina dusubukurira aho twari dusubikiye ubushize amasaha dufashe tutashobora kuza kuyahindura ariko hari ibyo tutarangirijeho by'umwihariko imikorere y'isi imyuka mu buzima bw'abantu yego abantu bagenda babona abantu bazi ibyo babona ariko hari ibyo batabona kandi nabyo bikora yego njye ntinya cyane na njye mbona ibintu byinshi Hollywood bikina tukazabibona tukagira ngo ni ibintu bari kutubeshya ariko abantu bagiye bari mu mafilme menshi sinzi na mwaragiye mbona ko filme nyinshi ari ubuhanuzi nubwo utari ubuhanuzi uva ku Mana ahubwo ni ubuhanuzi uyu baba bari kukwereka ama proje yabo n'amatangazo baba bari kuduha kugira ngo batumenyeshe ibigiye kuzaba rwose ubu kintu gisigaye gikomeye abantu bakushaka kubaho bitegura imbere ni ukubona zombi zombi urazizi zombi shobora kubona zizava muri Shana zo shaka kuzabona. Ikiba duteriza dushyamaso. Nawe mu minsi iri imbere mushaka kuzabibona kuko niba batangiye batubwira ibintu by'ama extraterrestrials cyangwa se Marians abantu batangiye gukanguka usibyo wenda ko bibira bifite ikintu zivugaho ariko abantu bamaze kubibona ko izi za corona bakadufungira hamwe nitugende. Ko ya corona hari none sinti nta filme yitwa The Contagious ya corona usigiye wenda kitwa corona 2019 ariko rya yitwa corona kandi atsotse muri 2012 isohoka mbere y'imyaka 7 ngiza ngo corona tuzayibone muzayireba abantu babonye contagious bazasanga meze gutya muzarebe nk'ibintu bya last ship uyo film arayibonye oye ntago nayibonye ahubwo ngiye nange kuvuga bino kuno kuno bazanye ibintu bya amamoto ama electronique akoresha muriro amamodoka ibiki n'amatelefone hari filme nabonye nyine bakageza igihe bagakupa umuriro isigahita ibura ubuzima abari ku moto bagahita bapfiraho urumva nyine urumva hari nka jamu kuri moto ya electronique noneho bakupa ibintu byose bireba electronique bigaragara ama smartphone agahita abura umuriro wa internet gahita ivaho iyo filme narayibonye
rero abantu babyitondere isi y'umwuka iririyo nabonye yitwa Anna yabo nyine yaba mama bafata inkari bakaza kuramo abana abo bana bakaza bashya kuri misiyo kujya nyine bakajya bakoresha mu butasi bakajya bakoresha bukwica abantu oya se ko mu Rwanda zicuruzwa se Nyine nende kutaba mu gihe cyo kwitwa Anna yo film. Reka nisengere. Ibi bintu abantu begukina begukina uko abantu barushaho gukora ibyaha niko baho umwanya Satani kugira ngo ayobore. Uko ukoze icyaha ujye umenya ngo utoye yego kuri Satani kugira ngo ayobore isi. None uko murushaho gukora ibyaha muri benshi niko arushaho kugira amajwi. Yo kugira ngo agire imbaraga kuko ijwi ryose ahi Satani n'iryo rimutize imbaraga ba Kristo mwitonde uko mutora Satani mana mu izina rya Yesu ndagushimiye ko utwemereye gukora iki kiganiro n'ubuntu bwawe n'imbabazi kandi n'umugambi munini cyane ufite kumwana w'umuntu waradukunze uduha Yesu nta kintu watwima iki tugaragarisa urukundo rukomeye wadukunze nuko waduhaye Yesu agapfa tukira abanyabyaha ubu ntiwabura kumuduharana ibindi byose niko yo Paulo yandikiye abaroma arava ngo ugitimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu izabura ute kumuduharana ibintu byose hari igihe imibabaro ducamo ituma tutabona imbaraga z'urukundo wadukunze hari igihe inzara hari igihe ubushomeri hari igihe ubupfakazi cyangwa se gupfusha hari igihe kuri urubyaro bitwubakaho inkuta zikomeye bikaturengera mbese umuntu ntaba kibasha kubona urukundo rw'Imana ariko ndakwinginze izuba ryo gukiranuka nirasira abantu risenye ibihome byose bibabuza kongera kubona urukundo rw'Imana kuko abantu benshi bisanga bari mu kazitiro ntibabashe kubona ibintu bikomeye Imana akoze ku bwabo kandi ntibabashe kubona n'ibyiteganya imbere ndakwinginze muri iki kiganiro uvuganiramo n'umuntu wese udukurikiye yaba twego ubwacu turi mu kiganiro twungure kukumenya n'umuntu wese urubigikurikire bye ku bintu biraho ngaho bisaba byo kurangiza umuhango ahubwo kirushaho gutuma umugeni wawe yeswa atunganwa ku gatono ko kanini bisabye Imana mu izina rya Yesu amen abantu bajye bitonde iyo dutangira ibiganiro cyangwa iyo dukora ibiganiro gituma dusenga nuko nta kintu dukora hano gipfubusa yego niba urebye ibi biganiro ntabwo ari impanuka itumye ukigwaho ntabwo ari uko wabuze icyo ukora ahubwo ni umugambi w'Imana kandi ibi ni ukugira ngo ubugingo bwawe bukire cyangwa se ku munsi w'urubanza uzabura icyo wireguza uvuge ngo Mana ndatsinzwe kuko suko ntabwiwe ahubwo nuko nanze kukumvira ari amadokumentaire amaze iminsi akorwa ibijyanye na corona ibiki ariko nawe uvuze filime yitwa nanjye rero ntabwo nkira filime ariko kera nyine umwana narazirebye cyane kugeza ubwo Imana yazinciye irambwira ngo izi filime ni uburyo Satani ari gutegura abantu kugira ngo abakoreshe mu gihe kizaza ku buryo nk'uko kubona filime y'abantu bicana filime y'abadayimoni abantu bazareba abantu bakunda kureba filime ntago babaho nk'abantu basanzwe ahubwo reba zino filime za zigaragaza wenda ibintu by'ubucakara urazizi hari n'igihe nigeze kureba ndagwa mu byo gukizwa rwose yitwa ngo The Bone of uza iyo muraze kuyireba ubamo wa ngabazungu uziko hari n'igihe wo mumuhe wa mutatamura cyane noneho niba bari gutoza abantu kankwe nk'urugero ni nk'abantu bari kubaka ingo zabo bagendeye kuri filime babonye mwibuke ko bari abantu bari muri kureba muri filime ni script ni ibintu bashimye amasaha atanu cyangwa atandatu oya hari n'indi gihe filime ishobora kuba bayikina umwaka ariko tuzarebera isaha n'igice ariko nyine ari abantu bahuye bakagikuba nyine bari kuba ku rugo bateka ni inyandiko ihari uyu ni umuntu bamutegetse guseka no kumera gutya hanyuma ugasaka umugore wagukunda nk'uko wabibonye muri filime umugabo wagukunda nk'uko wabibonye muri filime zira ni filime nyine ingo zanyu mwazubakiye ku mafilime ni ibinyoma ariko se ngo ngo nta ndabo ngo nagiye kubyara ngo ariko ngo nawe ngo nta nubwo ngo nkunda nkuko ngo reba ukunda abandi bagabo bari romantike bakaterura abagore babo are uriya muntu guterura uriya mukobwa wamubwiye arishyurwa amamiliyoni n'amamiliyoni nanjye banterura ni n'amavu nyine abagabo basigaye bajya gushaka small size zo guterura nanone ugasanga nanone ho abakobwa bafite indwara yo gushaka abagabo b'ibigango bagiye baterura cyangwa kumva ngo ni uburinzi hanyuma abahanga muri buskoroje akaza akatubeshya ibintu n'ibindi ngo umugore ngo abayumva ari comfort muzana yibwire
ngwire kumwe n'umugabo nyine ngo cyangwa ngari kumwe na musaza we muzanabigira ba feministe none ture ko babyemera ba feministe cyangwa abana ba family libre babiyumva ko barishoboye icya gukeneyeho ni umunezero runaka uri bumuhe nutawo muha kandi ubyihorera wishakira ni ibintu bikomeye ariko waruvuze ifilimi yitwana bituma ko mu Rwanda inkari ziri gucuruzwa cyane ku bwinshi uzayishaka uyirebe ha nyamara aba bantu bajya bitonda ubundi ikintu ngiye navuga mvuga nziga bimwe byacu bya Kinyarwanda ubundi nko bavuga ngo kwibe urango ngo no mugeni nyine wakowe ubundi umuntu ufite umwuka wera cyangwa se umugeni nago yakabayeho abone ibintu byose nga bisamarire cyane wenda mu gice cy'ambere niho nabivuzeho ndi kuvuga ku bira bintu ukuntu bifotoza bakigira gushindikajya hanze cyangwa se bakamura bona barukore bo ntago bashaka gushyinda hanze ahubwo bambara ikanzu zibafashe kundere ikagaragara yose yose kwiteye ntago bazikashyirwa amana kazi cyashyirwa amana kazi cyabyaye indi mana y'umuhungu ntago bazikashyirwa bari guterekeye kuko babibonye Beyonce abikora ndumva ari umuntu wa mbere wabiza nyine atarihana ndumva ni Beyonce ariko bazana bireba ari amafoto ku mutwe abafite igishushanyo cy'indabo akanuka meze nk'urugo arabonye ze kabagore basige babyarana bo bakabambika ibintu meze nk'amavara cyangwa amakamba nyine kandi ari iyo foto y'indi kubwira babonye ni foto ya Beyonce atwite impanga aheruka kubyara afite ikamba ry'indabo ku mutwe yambaye ubusa we yari yambaye gutya hasi ku hano idiri ari ubusa nyine ariko bagegeza kwishushanya bayigana kandi uzizana ndabikina shushanyaga rero mara kora neza igirwa mana kazi ni ya makamba ya za nyenye 12 ziri ku mutwe wa mugore ni shusho yabyo yashaka gutanga ariko abandi bagahita bona zira ndabona nabo hari n'indirimbo nabonye bayambaye iri rakamba ry'indabo ndabireba biranze nyine kubera ko abantu babona ibintu gusa ariko se babiteke ni kubera icyo barakora nyine bafatira diferanse kuri Rihanna cyangwa ku bapagani ni ukubera iki kandi Beyonce yari yemereye yishingiye idini bakamurama ni gute umuntu wemeye ko ashyirwa mwana kuko hari idini bamugoje ubushipinga nyine bakamurama harya se we mu Kanye West ne Beyonce oya wa Kanye West ni Kim Kardashian ahubwo Beyonce ni wa Jay-Z no wongo ni wa Jay-Z no nshaka kuvuga eh hari sibo bamwe bashinze idini basenga ni basenga baramya Beyonce akajya yifata ya foto ya Yesu nyine bakamuramya bakanamushaga ya foto ya Yesu iriho umutima nkano yakoze PC ending with just with truck ibintu nk'ibyo gute nyine umuntu wemeye ko agirwa amana bamusenga gute ushaka gufata ifoto nk'iyi bwiza ukuri ngo ni bigezweho nibyo abarokore babayemo ntarana harenga hari umuntu ndabonye avuga ngo dread ndi kuvuga ko dread ukuntu ari conductor batangiraho message za satani ahubwo nyine bakagira ngo nibyo gusa nibituta reka nyine nuko ntabivuze na red money hot nibituta babimenye kubera ko ibintu byose uzabaho umusatsi wawe ukaba umusatsi ugufasheho kandi ibyo bintu bikaba biboshye bamenye ko izo zose ari cyane ni kimwe nuko wagira n'ubundi dread nta hantu bitandukanye ariko batekereze reka nko kankubwire kankubaze ikibazo fancy nubwo nari nzi ko ndi butangire ndirimbiye reka kankubaze ikibazo bari abahanzi bo muri Hollywood uza amafaranga bahembwa sinyaza ariko byanga bikunda ni menshi kurikije amazu bubaka n'amamodoka bagendamo ariko ni gute umuntu uba muri Hollywood urumva aho umusitari ku rwego rw'isi ashobora gusuka ibituta kandi bituta nyine ari ibintu umuntu yakisukiye ari ibintu bihendutse wenda muri sara batakurengereza ibihumbi bibiri agasuka ibiryamye cyangwa agasuka ibituta nyine muri ya misatsi yabo ikamanuka gute nuko sababu wanda kujya muri sara kandi hari umuntu ushinzwe kumwitaho uko asohotse urabizi ko kugira ngo muri sara abeho hari umuntu ushinzwe kwita kuri rukwi ni gute ujya kubona ko nk'abaye mnemu nk'abandi babona abana bagabo basuka ibitu biryamye ku mutwe bagashyira no duherena gute nyine uzashaka gusuka ibituta utekereza ko abikora gutyo gusa kandi afite ubushobozi bwo gushyiraho dread n'ibindi byose ariko nyine agasuka ibituta n'ibiryamye bareba ibintu byose basaba andi maso y'umwuka iyo tubwiye abantu baratubwira ati umwe muri abanyedini idini ryo ryaba base ariko ku munsi w'urubanza nibwo abantu azamenya ko ibi twakoraga tutabaga dukina ntago twashakaga amafaranga muri ibi bintu kuko njya mbona n'abandi barokore bagenzi banjye bakora ibintu bitandukanye n'ubukristo kandi bakoresha ama YouTube kugira ngo babone amafaranga kandi menshi ndushaka amafaranga muri YouTube na nanjye natwika
ko nabishobora hari nabagabo hano hanze baba bakora ibiganiro bigatwika rwose ariko bambwira ati turashaka ikiganiro wa nkabaganoya ntambwa nta ntebe mwakwirwamo ihari muri bagari muri banini cyane kuburya nta ntebe mfite mwakwirwamo kubira ko mbona ko ntago bavuga utumwa bwiza bwa Yesu Kristo bavuga ibindi bintu dushaka gutwika twakora ibyo ngibyo naho bende bibyirwa biduteranye n'abanyamadini biduteranye n'abakristo babanyedini ubwabo habati batutse bikira mara umubyeyi bikira mara gukubite abana barantoka koko watutse dini ryacu rishaka wica ariko runaka mufike buze ndufite inyungu ntaga najya kushwara n'aba bantu ko suko mba ntazi naho bafite amafaranga suko ntazi ibyo bakora cyangwa ibyo bagerageza gukora bivuge gutyo rero se kwiteranya n'abakirumba atari ikibazo yego kwiteranya n'abakire wa mugani urumva ubuzabaye ibyo nabyo suko nabitekereza nemavu nabonye hari ibiganiro nabonye abantu bambarire ubundi ngewe imana impamagara y'Yeremiya nubwo twenyerwa Jeanette nago njyango ndakuvuga ngo nitwenyerwa Jeanette imana yisege ngo Yeremiya ngire mureta bakuru umuhanuzi kandi ari abantu babyitwaza ariko impamvu maje kusana ko Yeremiya no kwenya mvuga ibintu bica ku ruhande nukuri pe imana yamaze ubwo nkajya kubona nkabona umuntu umurokore ari kuva ko ari umurokore afite umwuka wera ariko agahita yakora ikigo kiganira ati ngiye nkunda Bikira Mariya uruva uzi ikindi abashaka kugira kuko abireherezeho akurure n'abakatolika n'abakatolika abirehereze ntabwo wigeze ubona Theo burya duwanyu jene uriya mutipe wari umaze iminsi asakuza cyane kuri tubi bigeze bafunga sumuzi yaravuze ngo yagiye mu ijuru abona Bikira Mariya aba muri departement aywe nyine baba bajya ngo abireherezeho baba kunde cyangwa Bikira Mariya muri departement no wenda birumvikana ko ari uko atazi indimi ari apartoma ashaka kuvuga ariko se mwizuru haba apartoma ese mu apartoma rero umuntu abazi icyo ari cyo nyine ntabwo abizi ariko iri joro abantu bajyamo ni bwo ngabo bantu ngo mwavuga ngo igitabo ngo kingana na etage se ubundi ni etage kabo ngitaho kingana na etage nyine koko urumva niba ashaka urabonye zina etage zigiriya Sitawa kabona ikintu kirekire urumva ntagaragya na Dubai ngabone ko arizo bari babagana hitamo oya nabonye inzungo za Dubai zigera hejuru y'ibicu ahubwo babanza no kubaka munsi underground ugasanga ku butaka twize nko kuri 10 na kangahe n'undi kintu cyanangaje iriya nzu ya harya bayita Khalifa kisimbiza ngo nyine ibiri abantu bari hejuru yayo ibicu baba bireba munsi bayi yewe nyine ngo nasugabonye icyo abonye yabona ari noneho ari ryo juru ni byerekwa itagirana none ariko none saba yumva ntibavuga ko ijuru ari toya tutari kwirwamo ari mpamvu hazajya bari abakeya ngo hazajya 142 ni ko yova bavuga birabyanditse mu byahishuro ngo twebwe tukaguma hano ku isi harya ubwo isi iruta ijuru ubwo nicyo cyo kwibaza isi niyo nini kuruta ijuru ariko kandi bibiliya ivuga ngo isi ni intebe y'ibirenge byawe yego ibaze ko isi ni intebe y'ibirenge nitwa dutebe erega niba bavuze ngo ni ibirenge byanjye bingana urumva cha ukandagira reba iki nicyo gisigaye igice kandi nyine ni ukuvangirwa gukomeye ikindi banongereho ibi ntago bibiliya ivuga umubare w'abamarayika kubera ubwinshi bwawo ariko umubare w'atuyisi isaha n'isabasobora abo barabuka wubona mujye kuri rubuga rwa OMS baragenda babwira ngo muri uyu mwaka hari abaturage aba n'aba hapfuye abo mushobora no gukora uyu munsi mukavuga ati ariko estimasi igaragaza ko isi imaze guturwa n'abantu bangana gutya dushingiye kuri statistique twabona ko isi yatuwe n'abantu bangana gutya bakabavuga none ijuru ribamo abamarayika mu byiciro byinshi niryo ritoya ngo mutazajyamo ariko nakundi jane hari inyigisho twasubitse ubushize nifuza ko dusa nk'abari bugarukeho kandi imaze kugira imbaraga nyinshi mu Rwanda yego irimo ntera ubwoba kuko ibi n'abantu babyumviye tuyikoraho nuko ari inyigisho ya gipfumo ni inyigisho ya gishitani abantu bazabyumva neza bazasoma igitabo cya Daniyeli mu bintu bano basore bane Meshaki, Shadaraki na Abedenego na Daniyeli bagiye kwigishwa mu Bakarudaya ni biriya kuko muri koko Daniyeli yaje kuba perezida w'abapfumu cyangwa se niba yakwitwa umukuru w'abapfumu n'abarozi n'abashika n'abaragura ibicu n'abaragura inyenyeri byose ibyo byiciro byose ni Daniyeli waje kubakurira n'abanyabwenge yego ni nabyo muzabona dusoma mu gitabo cyo kuva
byabaga mu Egiputa babaga bafite ibintu byinshi baragura ara baragura ibicu ara baragura inyenyeri ara baragura ibintu nibindi no mu Rwanda rwa kera abaragura inyenyeri twarabagiraga muzumva hari abaragura baraguraga inkoko baraguraga urugimbu ibintu biraho ku buryo nyine ngo bari basano bakoresha ibyo buraho bari inyenyeri wenda ahubwo twavuga nk'abavubye umwami ni akimvura izagwa nyine ndi kuvuga amaklase hari abaklase bakoreshaga urugimbu n'uyu munsi urugimbu ntago nduzi ntaguruzi urugimbu ni nk'ibinure by'ihene cyangwa by'intama yego nirwo bita urugimbu ku buryo iyo ugiye kumuraguza aho we akoresha urugimbu hari abakoresha inzuzi hari abakuragura inyenyeri rero no mu Rwanda turabafite basanzwe bahari akubwira ngo ngo ndabone inyenyeri hejuru nabaraguza imitwe n'abagira bati yego nabaragura baragura imitwe babita baraguzi b'umutwe hari n'abarakufata mu kiganza gusa akakuragurira ibintu byo kuragura ni ibintu bifite imbaraga kandi nyinshi gusa ikintu arabana akunda kumenya ngo nibanda mu magambo ubundi bijaneta ajya kuvuga n'iyo akaba bivuga nuko mutumira kuyangaza abimvugire so rero niba wumva wabaye bo wadi ibyo mvuga ihangane kuko nta handi ufiteho kujya cyangwa ujye usibuka ibyo mvuze umuntu wese hari nk'umuntu ujye ubwira ngo guvuga wihuta cyane ngo tugubwo tugutahura ndabura abarundi bakunda kubyandika ni kuvuga ngo uwo muntu rero hari abantu banyumva kuri speed yanjye zinambuze neza yego kandi nanjye ndiko narebe ni ukuri kose banambara nashyira uvuga gahoro nashatse kumwigana nke ndikubwiriza hari nani bakunda kuvuga ngo kungwa ngo wavuye muri ibyo byo gutanga ubuhamya ukabwiriza kuri umubwiriza w'ubutumwa bwiza ibyo ndabwiriza pe abantu bakunda kuvuga ati wabwirije neza ariko iyo nagerageje kumwigana nkavuga gahoro kwa kundi abaporoso cyangwa abapadiri bavuga hari n'igihe ntibagirwa topic nari ndi kwigisha kubera si ibyayo yego kubera porotokole nyinshi bihaye abantu bajye banyumva rero njyewe ntumira umuntu kwagaze kumfasha gutanga igitekerezo kuri topic runaka rero abantu bavuga ngo mvugira mu mutumirwa ahubwo nyine urano w'umwanya mba namugeneye yego urano w'umwanya mba namugeneye kuko nyuma yuko tuvuze nshatse nabikata si binambagamira buriya erega abantu babivuga ni abantu batazi ko dushobora kwicara gutya tukavuga amasaha ane amasaha ane ndayaguha nyine bavuge wenyine ashobora oya njyewe kuvugaho nta n'ikibazo ngira ahubwo uvuga ngo njyewe ngo ndi umuntu nubwo mba nateguye ariko ntabwo bizi ijana ku ijana yego kunyungana rero ni byiza nibyo nari ndi kuvuga abakristo twagize ikibazo batubwira Yesu ariko umuntu adutandukanyiriza Imana n'iza abanyarwanda bari basanzwe bafite oya ni baratubwira ko ari aba Yesu benshi na Yesu ko hari igihe ubwira abantu ngo muri Yesu muri biraya ba Yesu barimo ni benshi agataba ngo hoye n'ubu ndamutse ndabwira nca kuvuga wowe no muri bibira kuvuga abantu Kristo bas yego ariko no muri bibira barimo Kristo eh barimo nk'ubu mbyaye umwana nka mwita Yesu abantu bavuga ati yee twarabivuze ariko si ubuyo muraye nk'abakinyi ba Arsenal bafite ubitwa Gabriel Jesus mu Brazil nabandi bagiye bahari buri aba Cristiano Ronaldo Cristiano ni Kristo nubundi Messi ni Mesia nubundi nicyo kindi bigusaba bahinduye so ibyo abantu dukwiye kubanza kumenya ko iyi mana iyo muri Kristo Yesu tuvuga cyangwa muri Bibiliya kwishura kwayo no kugira ngo idukure mu bata bw'ibindi bigirwa mana cyangwa se bw'izindi mana nyinshi z'urwanda n'icyo cyubahiro ariko izo mana nyinshi mu byukuri ni ama blanche ya satani no buryo satani avuga ati reka abambe mbatwaje iki ngiki kubera ibyo bakuriyemo cyangwa uko bateye naba mbatwaze iki kubera ibi ngibi n'abandi mbatwaze iki ariko imana se umwami wacu Yesu Kristo niyo yonyine yaremye ibyo tubona byose izindi zose ibindi byose musenga mugira gute nibigirwa mana rero no mukirokore njyewe ntabwo ndi bumvuga isi nano mu apotre hano mu Rwanda maze kubona raporo z'abantu benshi donko kungana n'abantu benshi kubaga bisanzwe akamera ngo ngenga apotre runaka niwe wanyibye inyenyeri yanjye yankoze mu kiganza gutya ubwo yagiye gutyo yansize amavuta inyenyeri yanjye yaragiye kuva yansiga amavuta sinkirota sinkigira gute ahubwo ndaraha ngira guta business yaragiye urugo rwahise rusenyuka ni ibintu bikomeye kandi biteye ubwoba nkibaza kandi ikintu kigenda kintera ubwoba abantu bose bagenda babona reference muri Bibiliya Yosefu yarose inyenyeri Yesu yavutse inyenyeri zarabonetse Bikira Mariya afite Aburahamu yeretswe inyenyeri ngo nazibare ukurubyerwe rusanga
ni ibintu byinshi kandi ibi bintu bigenda biza no bapasteri noneho kuko dufite abakristo bamaze kwirukira muri ibyo bintu by'ukuntu ngo babagarurire inyenyeri kandi cyane ibintu byo nyine nawe umenye by'umwihariko kugwa wa mugore witwa Mary hari umuntu wambwiye ngo mu muhemeri ya Mary wamwiyandikire ngo amwiragurire ngo nganyiragurire ngo nubone ngo byaranyobeye ubwo yite wasanga araguza mu bantu batabiza bati ngo uyivuge ibintu bikaba rwose ni ukomeye ariko hari uwo mugenzi wanjye nabonye umuzi rwose erega bariho kandi iyo komante wese mwandikira ngo none se ngo nawe ngo uramuzi mbese niko kumva ati wambora ukampa contact ubu wasanga hari abantu bahita biruka kubijyamo ariko mwagenda mutagenda mumenye kosa abakozi b'Imana uyu munsi turababwira mu Rwanda hari aba Freemason benshi hari aba Illuminati benshi bakora ku mugaragaro na abakozi babo kuko buriya aba Freemason n'aba Illuminati ba originali baba ndega na matribu 13 n'abantu nyine bamwe abo bwo barabakoresha kuko ntago bagiye ku rugo rwego ntago bagiye iki kintu kinyenyeri cinjiye mu bukristo guteja ne cinjira mu bantu basenga gute numva guno musi ndi mu mavuta y'indirimbo sizi niba binyemera nkabanza nkayiririmba ntacyo bitwaye ni ya 30 mu gakiza kandi nzi ko nawe yizi waza kumfasha ubugingo bwacu ni ungufi cyane twawugereranya n'ugato mu mazi tunyura mu nyanja irimo amakuba ari kumukiza ni utuyobora ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu dufite amahoro muri urwo rugendo kandaza tugeza mw'ijuru amahoro ntabwo tuzongera kwibuka urugendo tunyura mu mbeho mu muyaga mwinshi ijambo ry'Imana ritubera umucyo uba n'amakuba mu rugo gato bizibagirana mu ijuru kwa Yesu ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu dufite amahoro muri urwo rugendo kandaza tugeza mw'ijuru amahoro ntabwo tuzongera kwibuka urugendo n'umuyaga ufite imbaraga
twegereye ku nkombe y'ubu yaguhari namuya namurabuhari namurabuhari no kuri tuzaso ora mu mahoro ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu dufite amahoro kandaza tugeza mwijuramahoro ntabwo tuzongera kwiyukurugendo ubwo tuzagera kwa data mwijuru rwose tuzashimira umukiza ye nayandi makuba tuzagira ukundi tubanye na Yesu mu bwami bw'ijuru ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu dufite amahoro kandaza tugeza mwijuramahoro ntabwo tuzongera kwiyukurugendo. Yego, Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Ino ndirimbo nyituye umuntu wese uri kumva nyine nk'inyenyeri yanjye barayitwaye. Ntabwo tuzongera kwiyukura urugendo, ni ukuri. Kandi nubwo ubugingo bwacu busa n'ubwegereye buri mu muraba buri mu ki, ariko ni ukuri dufite amahoro. Ikintu nshaka kuvugaho rero nyakubahwa Pamphile, ni uko ibintu by'inyenyeri atari ubupfumu. Tuzaza kubyumvikanaho neza. Kubera ko ntabwo Bibiliya yarayanditse, sibyo? Yego. Ahubwo vuga ngo niyo mpamvu abantu b'abapfumu b'abakonikoni b'abafirimaso b'abiriminati nyine bita abandi bantu batabirimo nk'abantu batabona bakiyitabo ngo ni abantu babona ntabamurikiwe. Sinzi nabivuze neza. Yego. Abandi bantu badafite ikindi kintu babona kuko isi hari icyo bita ngo ni ijisho rya gatatu. Hari abantu babona ibintu tubona nyine nk'ubu ngo abandi kukureba, ariko hari n'abandi bantu babona ibindi bintu biri muri wewe, sibyo? Nk'uko sikaneri ishobora kureba ikabona amagufwa yawe, ibintu bikugizemo imbere, ni nako hari abandi bantu barenga ibi by'umubiri dufite bakareba abantu mu buryo bw'umwuka. Buriya ushobora kugera mu rusengero ugatangara kuko tuvuge wajya nko ku ruhimbi ukabona pasiteri n'amapasiteri ukabanezererwa ukabona ukuntu ari beza, ariko hari uwundi mu mwuka uri kubona wenda ari imbwa n'iki bwakazi cyangwa se ari ingurube cyangwa ari igihene, urumva we uri mu gutokesha titoka satani unatafashijwe kubera ko ibyo uri kubona sibyo kugira gute sibyo ari kubona ngira ngo urabizi ko none bajya bavuga ngo batanga ubuhamya ku bagiye kuzimu ngo bagira ku marimbi ngo bakabona ahindutse bo mudugudu mwiza ngo bakinjira, twebwe turi kubona ririmbi ariko bari kubona ibindi bintu. Yego. Rero nicyo kintu nshaka kuvugaho. Ahubwo izo nyenyeri zibonwa n'abantu babiri, hari umuntu uzibona mu buryo buriya Imana na satani niba navuga ngo biri paralele kwerega satani byuka ko nawe yabaye mu ijuru, sibyo? Ari umwe mu bamarayika. Rero ni ukuvuga ngo ibintu abona ari powerful kuturusha. Yego.
rero nabantu bamukorera hari ibindi bintu ukubite nuko bagenda binjira mu nzego hari ibyo babona byenyenyeri ariko bitavuze ko n'umuntu w'Imana abone iki abone inyenyeri reka nkubwire hari indirimbo yitwa ngamasezerano ni hari igitero kivuga ngo bari inyenyeri wizere kamasezerano bazasohora ngomera nka Aburahamu bari inyenyeri wizere kamasezerano bazasohora kandi bakavanga amasezerano yose ko tuyahabwa yego none se ayo masezerano yaje ni inyenyeri yego rero ku muntu w'Imana uko biri bivuga no ko tubuze kuza kubona kuri abantu numvaga tubuze kuza kuganiraho Aburahamu Yakobo Yosefu Manase Dawudi na Yesu Kristo sibyo na Yesu Kristo nabo ni abantu bagiye bagaragazwa n'inyenyeri sibyo kandi izo nyenyeri zatwarwa bikagaragara ko umugisha ugize iki uhungabanye nari kuvuga ko inyenyeri ni uburyo umuntu ashaka kubona undi mu kirere cy'umwuka cyangwa se ibyo azabayo cyangwa se umugisha we cyangwa se urabizi Petero yaratubarije yaratubaza ngo mbese Yesu Kristo tubwire ko twagukurikiye tugasiga ibyacu byose uzaduhemba iki yego ntabwo amubwiye umugisha w'ubwoko bumwe yarambwiye ati mwebwe mwankurikiye mugasiga ibyanyu icyambere muzakurwa inshuro ijana uzi impamvu hari ibintu basize mu isi hariya bahamagarwa sibyo hari akazi hari imirimo itandukanye Imana izabibakubira hari n'abasize n'imiryango n'ibindi bintu byose Imana izabakubira wenda ntabwo akwemera undi muryango ariko burya hari igihe guhereza undi muryango abantu bakijwe ikaguhoza amarira niba ariko nabivuga narengana kuri akantu twigishije icyigisho kivuga ngo wubahe ababyeyi bawe cyangwa se wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu witeka Imana ngo ariko ndashaka kukubwira ngo Imana yadutegetse kububaha ntabwo yatutegetse kubagandukira ntabwo yatubwiye ngo ibintu byose ngo twavuzane amabuzi tubikora cyane ko hari n'igihe dufite ababyeyi badakijijwe sibyo ntabwo rero yatubwiye ngo nitwumve nk'uko bavuga ahubwo Imana yatubwiye ngo tububahe gusa nyine kuko bakwiye kubaha kandi bikaba ngo kuba mububahe sibyo yego rero mu bundi buryo bw'abantu basenga babibona nk'amasezerano Yesu arabwira ati muzakurwa inshuro ijana ariko zabaha n'ubugingo buhoraho sibyo iyo migisha rero duhabwa mu gukubirwa inshuro ijana nsomera mu ntangiriro cy'igice cya 15 umurongo wa 5 igitabo cy'itangiriro gice cya 15 yewe niba ariko nihuta protokole zo kuvuga ngo igitabo cya mbere cya Mose cyitwa intangiriro yego itangiriro 15 haravuga ngo aramusohora aramubwira ati rarama urebe ijuru uba ari inyenyeri niba wabasha kuzibara ati niko urubyaro rwawe niko ruzangana Imana ari kubwira Aburahamu yarakira Aburahamu atarabe Aburahamu none si Imana ashaka kubwira Aburahamu cyangwa se Aburahamu ibintu bya gipfumu pampi ari Imana imuhesheje umugisha oya ntabwo yashaka gukora iryo kosa ahubwo urabizi neza ko Satani yitirira ibi bintu niyo mpamvu yavuze ngo umwanzi cyangwa se ni umubi nyira ngo muri birahanditse ngo ntabwo azanywe n'ikindi uretse kwiba kwica no kurimbura sinzi niba yavuze umubi cyangwa umwanzi ariko nyine ashaka kuvuga ko Satani ko yazanywe no kwica kwiba no kurimbura yego y'ibi bintu by'Imana agakoresha amagambo iby'Imana ikayigira ibye nk'uko wenda n'abatinganyi bafashe umukoro mu byo bakawugira ikimenyetso cyabo ariko ntabwo ubundi iryo jambo ryaje ari n'abapfumu ibicyo bakora ku mikorere y'abapfumu bonaza kubivugaho ibu bafata buriya niba ugiye nko kuraguza ahubwo ati ni nk'umwana cyangwa se nk'umugabo bafata babyiba undi ntabwo bakuremera ibyawe ngo bagwe ibye pamfili yego bafata ibyo undi muntu wari kuzaba bakaba ari ibyo baguha kuko bo babasha kwinjira ngo barebe ngo umugisha w'uriya muntu ni uwuhe turaza kuza kubireba ubundi yose mbere mu intangiriro cyangwa se igitabo cya mbere cya Mose cy'intangiriro igice cya 16 umurongo wa 2 Sara abwira Aburahamu ati dore Uwiteka nyine urubyaro ndakwinginze gira umuja wanjye nshoreke ahari nzabona urubyaro kuri we Aburahamu yumvira Sarayi mwarakira Aburahamu ndarakiri Sarayi Imana ibwiye Aburahamu ati urubyaro rwawe uzangana nka ziriya nyenyeri ni ukuvuga ngo buri mwana umwe wa Aburahamu ni inyenyeri imwe sinzi niba turi kubyumvikana none rwa rubyaro rya jambo urubyaro rwagerejwe n'inyenyeri Sarayi aramubwira ati ngewe ndi kubona byanze wagerageje kuri uriya muja wanjye Hagayi ukora ko ari ukuntu byakunda uri kubyumva yego najya nkubwire ngo urikuvuga ngo ubwo ninjiye icyambere gusobanura inyenyeri ni iki
numugisha nuko umuntu akubona n'ibintu bizakubaho mbese ni nka avenire yawe none ko nabivuga ariko mu buryo bw'ibifatika ari byo bindi Yesu Kristo avuga ngo nzakubira icyo uri ijana yego atari mu buryo bw'ikibwa ubugingo yego noneho hari wenda navuga nka topic ese izi nyenyeri bashobora kuziba nkuko nyine navuga barayitwibye nanyine narivuze ngo barayinyike hari igihe bayikwiba cyangwa se ukayitangira nk'uyu nguyu sarayidusomye arayitangiye kuko Imana yahaye isezerano Aburahamu niwe yabwiye ngo urubyaro rwawe ni urubyaro rwose rwa Aburahamu ruzaba inyenyeri sibyo ruzagana nka za nyenyeri zo mu ijuru niba wabasha kuzibana ku byo rwa ruzangana ruzaba usomye yabwiye ngo ruzaba nka zira nyenyeri sibyo yego none Sarayi waravuga ati noneho wampaye urubyaro kuri uriya muja wanjye suri kubaza ko umwana Aburahamu azabyara nawe azaba ari inyenyeri muri za zindi kuko ni urubyaro rwa Aburahamu ntabwo ari urubyaro rwa Sarayi umugisha uri kuri Aburahamu aka kantu rero njyewe mu buryo umwuka yansobanuriye sibyo Aburahamu igihe cyo guterinda cyari kitaragira kuko hari fenomena agomba kuba cyangwa se hari igikorwa cyagombaga kuba agahinduka Aburahamu Imana impamagara Aburahamu hari ibintu bitarahinduka none we arakitwa Aburahamu kandi Sarayi yararambiwe gutegereza buriya n'abantu benshi nireba bibiri ivuga ngo nta muntu uzakorwa n'isoni ngo ketsa amasezerano nta mpamvu buriya abantu benshi bajya kuraguza no kujya guterekera no kujya kwiga inyenyeri abenshi nuko bashaka kurutisha amasezerano bashaka kugenda mbere y'igihe cy'Imana igendamo Imana yari bizi ko umwana azaboneka ari uko yahinduriwe izina kuko imuvanye muri uriya bakarudaya mu migenzo n'imitekerere y'iwabo nimuha umugisha reka nkubwire pamfi buri Imana ihaye umugisha abasore bamwe nabo basegera amafaranga batangira gusambana kuko amafaranga yatangiye kubashuka ibahaye amafaranga bakira abasore kandi ko bati nzama amafaranga kuko yubatse urugo sibyo aho azaba afite umumanaja n'ibindi bintu amafaranga afite n'icyo akora ariko abantu bagira amafaranga badafite kuyakoza ari bo usanga bafite imbwa mu rugo zabo bazigaburira ngo inyama ngo z'amaroti ngo abakozi boza imbwa ngo ugasanga umuntu afite abakozi ngo amwoze ibirenge n'abamuca inzara we ari amafaranga aba yaraje igihe kitaragira batandeba nabi ndabizi ko haba harimo n'abakire bamba bari ariko ntabwo ushaka gufata amafaranga ngo gufate imbwa nk'eshanu zoro sibyo hari abantu babuze ibyo barya buriya koko ari amafaranga ntabwo bapfuye ubusa kuko imbwa Imana ifite uko yaziremeza igomba kubaho nabyo birahari reka nikomereze uyu Sarayi yari akitwa Sarayi kandi we we ntabwo agomba kongererwa yagomba kugabanurwa aho yikava akaba Sara umwuka arimo asobanurira ngiye ndimo ngana buriya rukuntu ijambo ry'Imana ndi kurisoma hari uwundi muntu cyangwa se hari ukundi kuntu njya kurisobanukirwa cyangwa se kurishurirwa uyu Sarayi ubyibuke ko abagabo batenda igihe icyo ari cyo cyose subizi abagore twibwo tugiye twagira muki muri menopause cyangwa se turashaka gusama uyu Sarayi arimo ikandezi wabo ariko ari no muri menopause kuko 90 aragize niyo mpamvu agomba kugarurwa ibuto imyaka igapunguza akabasara sinzi niba uri kunyumva neza ndakumva pe none ari kugira ngo basame kandi ntago Imana irakuraho yayi ntabwo Imana irakorera ngo irenge ibihe cyangwa se kuko Imana burya irenga ibihe sinzi niba mbivuze neza ikinjira mu kindi gihe kitari igihe ni nayo mpamvu hari abantu bahagaritse imikorere y'ibihe bakavuga ati nintera izi ntambwe izuba rihagarare ngira ngo urabizi yongere rigende ati noneho ikimishije munsi hari abantu bahagaritse fenomene y'isuku ikora bahagarika ibihe barabirenga harimo n'abagiye mu bihe ugasanga ngo iriya ngo aragiye ngo ageze hariya hari abantu babashije kurenga imitekerereze cyangwa se imikorere y'uko ubuzima bugomba kuba sibyo Imana rero nayo yarenze ibihe kuri Sarayi imuha umwana kandi ataramwemerera yarageze muri menopause nubwo Imana igikora manifestation cyangwa se hari ibikorwa igikora mu nda ya Sara kugira ngo abashe kwakira umwana kandi agire gute abe muzima Sarayi yaritegereza aravuga ati Imana yabibeshye ni gute se ashobora kubanga urubyaro rwe ikarumuhaye kama amasezerano reba igihe twavuye muri uriya y'abakarudaya kuko Imana ije muri Imana mvuga ko yamuhamagaye ku myaka 70 sibyo mirongo itanu reba imyaka yose ishize ubu si Imana si yabeshye ubu si Imana yabeshya pe ntabwo umuntu yasama muri iki gihe ahubwo reka turebe hariya hari umukobwa baduhayeho inshungu ariko nabivuga ari mu gihe cyo kubyara buriya Imana ishobora kuba ari we yavuze sibyo reka
ari wumbyarira mwana zanyitirirwa nyamara imana yahaye isezerana Aburamu ntaga ari Sarayi none Sarayi iwazagirwa umugisha kuko yawuhayishijwe nande na Aburamu yibujije umugisha kubera ko urabizi kuri mwana Ishimayeli waje kuvuka nawe n'inyenyeri ari kivuse mu gihe kitaba cyabacyo niyo mpamvu yateje ibibazo Sarayi cyangwa se Sara agatangira kumuseka kubera ko Imana rero yari yavuganye na Aburamu waje kudirika Aburahamu Imana yaravuze ati rero nuterindira ajyamo kubera ko nyine Hagayi yari mu gihe cyo gusama ariko nubwo indi igiyemo ntabwo inyenyeri ari iyanjye ndagira ngo ubyumve ko ari igihe inyenyeri ziza zikaza ari mbi cyangwa se ari nziza ntabwo uyu mwana ntabwo azahabwa umugisha n'umwana w'isezerano ntabwo ari uyu navuze ntabwo ari urubyaro ruzagukomokaho icyakora kubera ko agukomotseho nawe nzamuha umugisha nawe azaba inyenyeri ariko ntabwo ari inyenyeri igize gute urabyibuka ko Yesu Kristo ari inyenyeri yo mu ruturuturu urabyibuka yego ntabwo ari inyenyeri ariyo izatanga iki umugisha oya ahubwo iyo ifite handi hantu izacyo ni ukuvuga ngo Sara atumye umugisha udeviya cyangwa se havuka izindi nyenyeri zitagomba kuba zaravutse sibyo ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu abo b'inyenyeri rimwe na rimwe abo bazitangira wahoze umbwira abagiye gusesha kwa Apotre urumva Imana iguha isezerano irakubwira iti mwana wanjye Pamfire n'urugero nzaguha inzu sibyo ushize ari uvuga kukodesha ariko uravuga ati buse ko mbona gutegereza byanze reka nze njye gushaka bankubite amavuta yayo avuye wenda nko muri Israheli Imana impeshe gukontrola ibirere rwose ba diaspora bazana amafaranga mbona inzu izaza nziza wenda na etage ariko si ije mu gihe agomba kuba yaje cyangwa wicira inzira ngiza ukuri kubera yuko kuvuga ati Pamfire ujya mbona ibiganiro byawe n'ibigira 900 600 ntabwo abantu bakunda kubira ko ntabwo abantu bakunda ukuri sibyo ariko kubera ko batabirebye ngiye gushaka nk'uriya muntu ugezweho afite abafana bamukunda nibabona yaje bahita baza kureba ibiganiro byanjye sibyo YouTube yanjye nyine twike yinjiza buriya se uri kugenda nimba cyangwa kugenda mbere y'igihe ni ikibazo nuko rero inyenyeri nayo uyinjijemo winjirije isezerano murinda ariko nyamara sibyo wavuganye n'Imana twongere wongere unsomere mu gitabo cyawo nyine two turimo turasoma cy'intangiriro igice cya 37 umurongo wa 9 kongere twumveho igitabo cy'itangiriro igice cya 37 umurongo wa 9 umurongo wa 9 haravuga ngo yongera kurota izindi nzozi aziroterera bene se ati nongeye kurota izindi nzozi ngo izuba n'ukwezi n'inyereri 11 binyikubise imbere ubu ni nde wavugaga ni Yosefu uri kuvugwa muri Bibiliya Yosefu n'umwana wande wa Yakobo sibyo Yakobo n'umwana wande wa Isaka mwene nde Aburahamu kandi ubyo ko biravuze ngo urubyaro rwawe uzangana n'iki na ziriya nyenyeri ni ukuvuga ngo inyenyeri ziri mu ijuru zikugenda mu ki zigaragaza umubare w'abana abandi ba Aburahamu kandi tuzi ko yabyaye Isaka akabyara na Ishimayeli sibyo ni ukuvuga ngo n'abana babavutse none si inyenyeri si byari ndi nabo ni inyenyeri ni nayo mpamvu Yosefu agiye mwereko akabona inyenyeri sibyo 11 ziza kumuramya cyangwa zimwe kubita imbere wongeyeho izuba n'ukwezi zari 11 kuko Yakobo by'abana 12 ariko we izo nyenyeri 11 ni abandi bavandimwe 11 sibyo n'izuba n'ukwezi narakubwiye ngo mu buryo bwa famiye ubwizo baba ari papa ukwezi aba ari mama sibyo ngo tugira mu gihugu ngo nyine urumva izuba ni umuyobozi ukwezi ubwo namwongirije urabizwa n'abantu basenga Imana izuba nahoze mbona wa muntu akunda kuvuga wabuze ko agari abacwezi ari gukonfirma ko Imana ari izuba hari ikiganiro nabonye bari kubyikonfirma no kuba nyine yagaragaza Imana basenga bavuga ko Imana ari izuba sibyo no mu kiganiro natambutse navuze ziranyenyeri zizengurutse izo zigenda zizenguruka isi nyine bifite nyine kurumva ko zihura n'izuba ko n'izimurikira ikaziha urumuri none yerezwe ibyo bintu bimwe kubise imbere sibyo iri kugaragaza yuko abana ba Yakobo bagaragara mu isura y'iki y'inyenyeri ariko nandi biturutse nuko Imana yabibwiye nde Aburamu ko izo nyenyeri ari zo ki ubyaro rwe nagira ngo nongere nkwereke none se Imana ari kwereka Yosefu abo bana kandi bitubwira ngo urubyaro rwa Yakobo nitugera mu ijuru ngo bafite ururembo buri mwana banditse amazina ye siko birivuga yego none se ni ubupfumu
nase mwiju hazagiramo abo bana binyenyeri kandi ari ubupfumu icyo uyu munsi ubu buryo bw'inyenyeri buri gukoreshwamo yego turaza kugira nako n'ari rya zuba riri gukoreshwa n'ubupfumu niko nyine bivuze ngo ibintu by'inyenyeri nyirwe tugese bigira nka hari ubupfumu rero uyu mugabo yakobo niwe nza guza guheraho Yakobo Imana nyina Rebeka agiye gusa abana bakina munda sibyo baza kuvuga kuri Yosefu bakinye munda bararwana basa n'abarwanya nyine amirirwa nabi munda aravuga ati ibi ni ibiki ajya guseka kubaza makuru Imana namubwira ngo munda yawe harimo impanga sibyo umukuru n'umutoya ariko umutoya azaba baki umukuru azamugara ngo umutoya sike Imana imubwiye resha agize gute abonye makuru Rebeka nako Rebeka nyina wawe noneho uyu Rebeka naga makuru yabwiye ise Isaka arayagumanye sibyo noneho igiye Isaka kandi niwe muhesha w'umugisha kuko nari ubyeyi rwa Aburahamu ntago Rebeka ari umwana wa Aburahamu uzahesha umugisha ni wawuhawe agiye gutanga umugisha iwe agendera kuri kondisiyo zisanzwe we navuze Imana yirenga ibihe agiye guha umugisha Esawu umwana mukuru kandi Imana yavuze ko umuto ari uzayobora umukuru umukuru akaba umugaragu w'umuto yego kubera ko Rebeka yarabwiye amakuru n'Imana yagomaga hafi yo yigiye bazatangira umugisha arangije Isaka aravuga ati mwana wa yinoza ari inyama nkunda yiza n'umuhiga ku nyama nkunda uzintekereze ngo uheshe umugisha ariko kandi uyu Esawu ajya guhiga hirya mu bihuru ajya gushaka nyine mweshyama ajya kuzana umuhiga kumbi inyama urumva Rebeka no watekeraga se none se buriya Esawu ari kumenya inyama sakunda ate kandi umugore umenye iby'umugabo wakunda ngizo kibazo sigira de kubaza mama we ngo mbese papa kunda izi inyama kurusha izindi koma umugore n'umugabo niyo abantu baganira amabanga ajya kuzishakira mu ishyamba kandi inyama ziri mu rugo ari ihene siko biri tubwira ndeshere aravuga ati rero Yakobo ngwino mwana wanjye n'ubundi ngwino ugende wiciriye ahe n'uyiteke nyiguteke tuyishyire so aguheshe umugisha mu gihe ese barimo arajya guho bagira mu bihuru no mu ishyamba no mu bikiro na guhiga biravuna no kujya nimbwa kuvumbura kugira gute urumva izo mvune zose ihene iri mu rugo sibyo kandi bitubwira ko Yakobo yarazi gutega yatese udushyimbo turamuhumurira uyu Esawu agurisha umugisha we nivuga umugisha wumve ko Esawu yari yagurishaga uri kumva Yakobo yarazi guteka urumva kandi ingwe ni nyina we mugisha ko yirirwaganaga na mama we mu gikari ariko umugisha guteka ni ukuvuga ko Rebeka arazi guteka kurusha cyane abandi arazihumuza neza inyama bazishyira se yise ngo yari yarashaje ngo atakireba neza ngo aramuka bakaba cyakora aravuga ati yunese ko yayumvise ku bikonjo ariko Yakobo yavuga kumva izina ni Yakobo ariko yakora ku bikonjo kumva Esawu ntiyanagira nganga bisese ngo cyane ko Imana yari yavuze ko izahesha umugisha umwana muto bikorwa mu bushake bw'Imana umugisha Yakobo arawubona none se ubu ntabwo Yakobo y'iby'umugisha w'abandi ntibire nabivuga ko ari umuriganya ariko reka nkubwire kubera iki hari ni ukuvuga ngo hari ikigisho nyakunda kuvuga kubyinyeri ko nyamana abapasiteri benshi akunda kubyinjiramo icya mbere mvugaho uyu Esawu yagiye guhobagira icya mbere ntigize abanza kugarana nyina ngo ati Rebeka ese Imana yavuze iki ngo amenye amakuru y'ibyo iwabo nta makuru afite niyo mvuga ngo umuntu yirirwa mu butayu yavuye akanyarira yagiye aha naha yajyana atagiye gusenga Imana ahubwo yagiye kuraguza si wose benshi abatwara izo nyenyeri yavuye mu rusengero rumwe yagiye ahangwa hano ngo hari amavuta ngo hano ngo hari ubuhanuzi bushyushye ngo habira koreka saho wawe uzumbwira abapotere babatwara inyenyeri yego yagiye guhobagira nyine mu ishyamba kandi mu ishyamba habamo inyamaswa ntabwo habamo abantu nareba nabi n'izina mutanyaguza inyamaswa mu zimu rye kandi ihene iri mu rugo aho mu rugo iwawe Imana itubwira ko urusengero rwa mbere mu mutima wawe turi insengero z'Uwiteka none umuntu agiye gushakira cye ubuhanuzi mu ishyamba no mu bihuru no mu nsengero abateze abagiye ngo muri Isiraheli abagiye mu bugande ngo ku musozi ngo niba ari uwa kimana sinzi ngo bajye bajya gusengeraho abagiye mu bindi bihugu ariko reka mubaze Nyakubahwa Pamphile ni gute Nyakubahwa wakihoreye reka mubaze Pamphile papa Sharuma ntacyo urambwira uti uburyo abantu bamwe bajyaga bajya kwimikirwa Nyabingi cyangwa se bajyaga bajya kubona imbaraga zimwe na zimwe noreka nene ndeke kukomeza mvuga Nyabingi cyane ko batagira ngo hari ndanamukoresha buryo uvuga ikintu cyane reka mvuge inkoreshe ndi verisiyo urambwira ute hariya mu birunga urabizi ko abantu bakira bemeraga ko umuntu abaga akoreye Imana rurema neza yamwemba kujya mu birunga byazimye ibyo urabizi ndi nibo bizi yaba yarakoreye Imana rurema nabi bakajya mu birunga byagize gute atarazima byaka
bagakorera imana bayikoya neza kugira ngo izabahembe kujya mu birunga bya zimwe urambira uburyo gute ni imana abajya kuyisenga izabajya hafi ya bya birunga mu misozi yawe kandi bagahita babita umusozi ngo ndabirambe sobanuye connection irimo hakaguhanuzi bushyushye abantu bakajya kubakora amasezerano nibatekereza yego ni imana ishobora gufata umuvuzi ikagira gute sinanze ko rwose imana iba ku misozi yose ndabirambiwe za kadeshi za siyose ndahasengera ariko kuki badategereza ko hafi y'ibyo birunga aho hari imyuka yiganje kuki badategereza ko babazimu bagiye kuruhukira muri bya birunga bari hafi aribo mwishyiriye kuki badategereza ko abagirwa babo cyangwa se abo bakoresha nabo baje kubaha abategerereza hari ab'imana yego ariko hari n'abaje gushaka abayobye nyine bari mu ishyamba bari kujya gushaka ngo inyamaswa bakunda batanye byayobeye babategereje bo barangi n'abandi bakora n'indi myuka nabo barahari ndimo numva ikiganiro cya mama Yvonne ngira ngo nawe yavuze ko ubuyobe yabusanze niba ari ko yavuze ambabarire nibivuga nabi ariko yavuze ko ajya gusenga ku musozi ngo wa prayer mountain akazahura n'abantu bayobye sibyo ngira ngo ubwo nako nuko yabyivugiye ari kuri social media atagira ati byangwa ngo ndamwatatse ariko ni ushaka kubwira n'abantu nyine bajya mu misozi twavuze ko za byumba za ruhengeri mu mutara ariho hantu nyabingi ziganje kandi zikunda kurangiza zikunda kuherana mu misozi none ukumva ko imana ugiye gushaka ubuhanuzi kandi mu cyerwa ndabamo kuraguza kandi baragura n'abapfumu ubwo uri kumva aho hantu utari bahurire n'abantu bafite iyo myuka tuvugishije ukuri ugiye mu rusengero ugiye gushaka gusa guhanurirwa ntabwo ugiye kumva ijambo ntabwo ugiye kwihana bati hari hari ubuhanuzi bushyushye mfite ikibazo cyaranzegereje ndetse mwananye ngo wamusengere tubwize ubivanye kuri pamfi satani ntabwo azi gusoma umutima wawe ntazi ikikujyanye cyane kandi ihene uyisize iwawe none ugiye gushaka iki umuhigo wo mu ishyamba kandi ufite amakuru ni Rebeka niwe imana yabwiye uwo azahesha umugisha ntunabajije imana Rebeka ntitubijyanye na mwuka wera kubera ngo niwe utumenyesha amakuru niwe utubwira akatuyobora ni umujyanama aduha amakuru kuko biravuga ngo azenda kubyara ataza bibabwirire ni umubajije ngo umubwire ngo bimeze bite wowe urijyanye kandi mu gice kibanziriza iki imana bibiri itubwira yuko uyu mugabo Esawu ngo yarashatse abagore b'abanyamahanga wabaza umutima wa Rebeka uyu Yakobo wumviye nyina yahise anamubwira ati ni Isaka wimubwiye ati rero ngwesheje umugisha ati nujya gusaba uzajye gusaba muri bene wacu uzajye kwara abantu sibyo yego ariko urabizi kugira ngo bashatse umugore w'umunyamahanga sibyo bijya bintangaza nuko ugasanga umurokore ari gusengera umugeni ari gusengera umugore ariko bamaze ngo ushaka umugore umeze gute ngo ufite amabuno manini ufite amabere ngungwa boostinze urumva bya bintu byose yabonye kuri internet niwe mugura ashaka urangaza abantu mu by'ukuri kandi bibiri ivuga ngo ubwiza ngo umugore mwiza ngariko ngo udafite ubwenge ngameze ngo nk'intuza nk'imeta yazahabo ku mazuru y'ingoro ariko ni uwushaka sibyo hari n'ukubwira ati ngewe nzamusengera kizwa zahinduka yego ngo umugore ngo umutima mubi ngo wamusengera ugahinduka ariko ngo nguwo ku isura ngo ntabwo bihinduka ntabwo byahinduka aha nababwira iki kandi tubyibuye ko umugore biri mugaragaza nk'iki nk'itorero cyangwa se nk'amadini sibyo none bivuga ko Esawu yashatse umugore w'abanyamahanga akazi none se zigiye ngo inyenyeri zabo batazitwara si baba bagiye muri ayo madini niho nyine bashatse abagore b'abanyamahanga akazi bavugaye n'imana itari imana nyine itari imana tubonera mu guhita imana data Yesu Kristo n'umwuka wera niyo mpamvu nyine ibyo bazakurayo bazabibakiza amaboko kabiri bazaza bashonje babagurisha udushyimbo bari gukuza sibyo Yesu Yakobo bagurisha udushyimbo abatwara iki abatwara inyenyeri udushyimbo gusa twari n'inyama nibaza bagiye guhabwa umugisha bajye guhobagira mu ishyamba muri amadini he hose abari mu mwuka neza bazaza batwara inyenyeri kuko n'abari abantu ba mbere biba inyenyeri pamfiri n'abahanuzi abahanuzi abantu bajya guhanuza ujyayo urajya kubwira kandi nanone reka nkubwire pamfi njya nkunda kukivuga rwose ntibajye bandakarira nanjye n'imana yampamagaye rwose ndabizi ko uyu muhamagaro uzandushya wazasanga ejo urasatanye no kunsesengura kuri YouTube n'ibiki byose rwose ndabizi ko uzandushya ukambabaza imana arabinteguje
batarakubera muri libuse kubera iki pamvira ngo sibaza abahanuzi benshi dufite mu Rwanda wareba muri ADEPR aho usengera twareba muri Anglikani n'ahandi hantu hose ari aba divorce cyangwa se bashatse urugo rukanga nyine bagatanga ingo zabananiye bahita bavuga ati nawe nyine washatseho biranga ariko narabisobanuye ngo nyine nishyigiye kandi nari na muto nari nabwo nari nkijijwe ariko kubera icyo umuntu ashaka agakora mariage reka tubivuge gutyo urumva umuntu ukora mariage n'umuntu wo mu rusengero ukijijwe sibyo agatandukana bose uzasanga ubuhamya batanga imana yabaye umugabo w'ikigeragezo aranyigisha nuko turatandukana barakoze mariage kandi nabwo urakora mariage atari mu rusengero bibaho se ni kibazo nari nshinge ntazi neva niyo bije kwaza ndarabita ko twanasamuraga ari gusamye twawe tugacumekana nyine nk'abantu bifite bya karande ariko noneho urasenga nyako wa pamfi uyu ni umupasiteri n'urugero ushatse umugabo wa mbere tuvuze ndabaye nkanje baragutuburiye abahanuzi cyangwa se umwuka nyine waravangiwe ntiwabimenye nubwo umupasiteri ko ntahantu na musitari afite avangira none se ugashaka n'uwa kabiri nawe wayobye kandi nyango iyo umuntu ayobye buriya umuntu ayobye ari kugenda noneho yitaho kureba inzira cyane kugira ngo atazongera kuyoba sibyo ugashaka n'uwa kabiri nabwo wayobye n'uwa gatatu none se hari n'ibindi birenze ibyo abapasiteri benshi dufite ergona mujye nujya no gukujya pasteur mujye mwumva ibyo mbabwira ibi ngo nta mpasa dufanye kibazo ntawe niba haratera gatoki avuga ati nge pamphlet dupfiki ntawe ariko mujye mureba imbuto zabo umpasteur yajya ku muri dini ajya gushinga rera yajyanwe n'iki n'icyamuteye kuva muri rina akajya muri ririye abenshi bara divorce bakanga kubasezana muri iryo akajya gusezana handa gahita shinga dini none akenshi none se nk'ubu hari umuntu bamaze iminsi amankunda mwibasira sindamuvuga mu izina nkumva abafana be nawe ngakanuka mu biganiro nawe ni mu YouTube ariko nkabaza abantu ni uyu mu mugabo muvuga ko ari umukozi w'Imana mu mubaza iki na ADEPR amuhagarikiye kuko yaciwe na ADEPR kera kubera uburaya yewe ntago pose ngewe ndabizi ko nawe arankurikira yaciwe na ADEPR kubera uburaya urugo ruramunanira mugaba umugore aramutarigendera kubera uburaya uyu munsi ni umukozi w'Imana kwa ADEPR yakuboshye yigeze kubohora kandi ngijyambiye mwese n'umwe kuko kuba warihaninye reka tubyemere birashoboka ko wajya mu cyumba ukihana ugasaba imbabazi ka Imana ikakubarira ariko mwese ufite umuziro ADEPR yakabanje yego kayisaba imbabazi kuko abadepere baguhagarikiye abakobwa basambanyaga babaririmbyi babo benshi kandi nawe urabyemera urabizi ntiwigeze ugaruka ngo ugiye gusaba imbabazi mu itorero hanyuma wende urivemo nyuma ariko nta muziro ufite uragiye ugiye gushinga iryawe ejo muri kanya ninde nguri mu majipo y'abagore ninde uri mu washoye intoki mu bitsina by'abagore ni wowe kandi ibyo bintu ukawizi neza franchement makubikora kuko rega hari ibintu tuvuga jene bakuvuze njewe pamphlet na fifth proof njewe uyu muntu twariganiriye franchement gutya ambwira abagore asenyera ngakura abademoni mu bitsina byabo ntabwo ari inkuru numvisha mu itangazamakuru arabizi neza ko twagana iki kintu biri umuntu byatumye mwira nti wanyubiranyije igihe kinini cyane ntabwo byakunda reka mvuge kuri aka kantu urumva uvuze ngo ushore intoki wenda namukeka nubwo ntamumenye ariko niba namukeka asengera ngo abarwayi sibyo nanjye ntabwo ngo numurangi kandi nakomeje mbivuga ko abantu basengiye abarwayi nuko ni ufite imana yo gusengera abarwayi ara numurangi ntabwo ari umukozi w'Imana ngere nti ukamvuga senga menshi kurusha ayo nsenga kuko ngiye ndi afite umuhamagaro wo kuvuga cyangwa kubwiza cyangwa kugira gute kandi abarangi basengera abarwayi gusa niyo domaine yabo ubwo rero uvuga ati ubu ni uwuhe mwuka wabunkoresha baza Imana amakuru mbwira abantu ngiye mfite fact z'ukura mugabo numurangi nawe arabizi nge nawe tuziranye nyuma kamera ibintu byinshi ariko jene ubibaza umuntu ariko kukubwira ati pamphlet uza amavuta amaze kugira dore nk'ejo ubundi hari umugore wanze ngo urugo rwaramunaniye rwose nteramo intoki mu gitsina cy'umugore ngo uri umukozi w'Imana ayo mavuta amaze kugira bayapimira bareba mu kajerekani nibwo yambwira ko ajya gushinga idini ndamwira ntumva muvandimwe oya ujya kagabuye ariko abantu bati pamphlet uramwibasira uramwanga nyine none se erega reka nkubwire iyo tuvuga barangi hari abantu babijyamo babishaka kandi babizi neza yego none hari n'abijya mu batabizi n'abatabizi kuko mu mategeko bagira nabo hari ibyo yango wubahe so na nyoko kandi wose babavuga ni wawundi we wenda uriho ariko waterekeye mwene wabo umwemera kuyobore mu nzira yayobotse sibyo kugira ngo ugire umugisha afite nyine ubu kubera ko buriya barangi iyo niba ngiye nakuraga barangi umwanya nabikore bizacika kugira ngo dukomeze kubibungabunga rero umugisha twahawe n'abarangi nuko generasiyo ikomeze ijya gute igenda ibikorera ubwo ntazi umwana ukijijwe azagira gute bya bintu bizatuvaho yeah
rero pamfire magutuka mu ndekora barangiye babize neza banakora nabo babize neza ibyo barimo ariko icyo baje n'abandi bagenda buhumwe aho rero ntago bazabura bakurikira kwara babije babize nabo bereye bakabango nabarangi abantu bagiye kumanga cyangwa se nabapfumu sibyo nabapfumu babyemera abantu bajyayo hari abajyayo babize bishaka bavuga ati turuhijwe no kubura ibyo turya turuhijwe no kubura sibyo se namwe rese aho ko yagiye yisonza akavuga ati wewe mutwe dushyimba ibyo umugisha uko umwira w'umwana w'imfura ajyana urumva hari abakobwa tujya dusengana b'inshuti zanjye bagize imyaka 40 ati ngiye rwose mama bebe ibintu byo ko nta mugabo ndarambiwe barandangiye rwose ukomeze usenga ariko ndarushye ngiye no ndagiye banzingure igiye wahereye insengera mama bebe byo ndananiwe none se ko nyine bimwe nawoze mvuga ko mbona ngeze 40 namaze kuva mu gihe cy'uburumbuke nibona yenda satira menopause utuduhango narimbo nyine zo twanyuma wambare nka tuzigamira nkajya kugira nkibona imihango nkazagiye yarahagaze uri kumva ariko pamfi ngewe rero mfite musubiza gute naye mpamvu nyine abantu amwe tutanemeranye nase ndabwe ko abantu bose bazashaka niba uri mu bantu batazashaka abantu bose bazashaka se kandi abagore bo benshi mu gihugu kurusha abagabo ubwabyo icyo ni kibazo ariko icyakabiri urukundo ukunda Yesu ururuguranye umugabo ruruswe n'urwo ukunza umugabo cyangwa abana nigize kubwiriza ahantu abantu barandakarira reka mvuge icyo nari mvuze nari ndi ku ruhimbi uwo mukobwa no munyamurenge kazi iho barasenga yepfo ye nabayeho pasteli urumva yararimbaga pamfiri yebo we dore umukobwa ufite ijwi ryiza azi kubwiriza ku rwego rwanyu ibaze nyine afite impano pe ariko ikintu cyambabaje yakoze ubukwe n'umusilamu kandi abasilamu ntabwo bagore bajya babwiriza ngo banashyiremo na Yesu Kristo wenda barigishe ko ntibajya bajya urubize abagore biri gukwabo n'abagabo kwabo kandi abasilamu ntabwo bemera kuririmba indirimbo ni haramu kuri bo none izo mpano wazazikoreshereza ngaho mbwira yirirwa yitandiye none nari nigiye mucokoza mbishaka nkavuga ati runa Yesu ashimwe akansubiza ndabwo nukoze icyaha kuko urambwiye ngo Yesu ashimwe akambwira ngo ahimbazwe none se guhimbazwa niho kumusenga sibyo kandi mwebwe mwemera Imana imwe iyo usenze indi mana ubukoze icyaha nkamwe ati rukoze icyaha wihane kuko ubangikanije Imana sibyo noneho wa muntu aho zivuga ngo Imana agahora amashimwe yose agahita avuga ati Yesu yangiriye neza Imana yangiriye neza asigaye avuga ngo arahi niba n'ibiki byabo ngo Imana imahama aho n'imigisha niyo magambo asigaye amuvamo maze iminsi nkora akambwira ati kamba kwantu gatoya uwo mwana ajya gukora ubukwe nta muroteye ngakora ubukwe ngo muri Congo ndanazimubwira izo nzozi ndabana nzozi ukora ubukwe muri Congo usenga tuzashaka umugabo w'abanye w'umunyamahanga aramushaka ngo tusanze zizasohoye rwose ni Imana imumpaye warose nashatse umugabo w'umunyamahanga ubwo n'Imana nyakoze ashaka umugabo w'umusilamu uri kubyumva kandi wewe wamubwiye uti usenga utazasanga umunyamahanga atari none se uba atabwa ati none se ahubwo nyine yantumiye agiye gukora ukora umusilamu ndabwa ati ntabwo nzabutaha ntabwo nakubona ugiye gupfa ngo nanjye nze ngushyigikire ati si ubabajwe n'iki kuba waraze nashatse umunyamahanga none ngo bashatse umusilamu none se umusilamu si umunyamahanga ati ni umuntu Imana ati none niba Imana yaranjyanye ngo ari Imana ubwo yabishakaga ngo ari uzajya kubahindura icyakoze bamaze kumara nk'umwaka n'igice kandi ntari abahindura ahubwo warushaho kumuhinda bamuhindura hari ibintu abarokore twapfuyemo reka nsoma aya magambo wumve yego bana bato tugeze mu gihe cy'imperuka namaze iminsi nakwiye ngo namaze iminsi nkore ibiganiro kuri eskatoloji cyangwa se kuri izi nyigisho zo kugaruka kwa Kristo no kuzamuka kw'itorero n'ibihe by'imperuka yego mwumve umuntu ngiye gusoma hano murebe imuranga byose katari dini ya Isilamu hari igihe tuvuga ibintu akavuga ati barakwica barakwica usanga ntanyica murangica umuntu nzapfa kangahe ko nzapfa rimwe bana bato tugeze mu gihe cy'imperuka kandi nk'uko mwumvishe yuko antikristo azaza ni nako nanone hamaze kwaduka aba antikristo benshi ndetse nibyo bitumenyesha ko turi mu gihe cy'imperuka abo bavuye muri twe cyakora ntibari abacu b'ukuri kuko iyo baba abacu b'ukuri baba baragumanye natwe ariko icyatumye baba biba bityo no kugira ngo bagaragare ko atari abacu b'ukuri yego hanyuma aho ndi muri Yohana wa mbere kabiri cyangwa se mu gitabo cya mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri ni amagambo avuze gutyo hanyuma
umugice aho nari ku murongo wa 18 ku murongo wa 22 ravuga ngo mbese umunyabinyoma ninde keretse uhakana ko Yesu atari Kristo aha muhita mwumva neza uhakana ko Yesu atari Kristo biba bivuze ngo naba Yahudi hano kuko bahakana ko Yesu atari Kristo yego yaratumwe nawe uhakana data twese n'umwana we ni w'antikristo ni bisiramikora mwumve ukuntu antikristo ari umwuka munini ukora mu bintu bitwita amadini abantu bakina nabyo burasa ya wudi wose bahakana ko Yesu ari umwana we imana nabo hano Yohana abavuze nka antikristo kuko baravuze ngo bo bamwemera Yesu baramwemera Yesu nk'umuyuda mugenzi wabo wavutse hariya ariko niho bamwemera nka Kristo umwuka ubakoresha ni wo antikristo kabiri uhakana umana bwa Yesu ni wa antikristo tujuru ni wa mwuka ni cya kintu kinini mu arongera akavuga mu gice cya kane akavuga ngo ariko umwuka wose utavuga Yesu utyo ntiyovuye ku mana ahubwo umwuka wa antikristo uwo mwumvishe ko azaza kandi none amaze kugera ku isi maze impamvu yabivugaga se sinaho zivuga se ko hari umwana Sarayi yemeye ko babyara akaza mu shusho y'inyenyeri kandi Imana ikavuga ngo n'umwana azaba nawe azaba nawe azahabwa umugisha ko ari ubyaye urwanye niko Aburahamu yavuze Imana yavuze ngo nawe nzamumugisha ko ari umwana wawe ngo kandi ngazaguka nyine ngazaba mugari azagira imiryango minini niba ariko nabivuga none si Ishimayeli si ubyara abayisilamu si ubizi ko ari ubabyara yego none si Ishimayeli si yakuriye kwa Aburahamu ntazi ukuntu basenga ariko umenye ko yagiye nyina yamuhunganye ntabwo yaje kubinda ko ibintu byagiye bikura ngo bazabyare Yesu ayo makuru ntabwo bayamenye sibyo yewe nawe zifungwa bamugota mu Bayishimayeli none wa wundi ese unaweze mvuga ko zikosa agiye no gushaka abandi mugore agiye kumushaka ngo mu Bayishimayeli uze kubisoma yaragiye se ndabagore b'abakobwa b'abanyamahanga none arangije ngavuga ati ko se Imana papa si bakunze Yakobo kuba kwashatse mu bwoko bwabo nangirekanye mu bwoko bwacu yigira kwa Ishimayeli uze gusoma ijambo ry'Imana cyangwa tuhasome yigira kwa Ishimayeli abari ho agira gute abari hashaka kuko ngo amenye ko abanyama abanyakanani bababaje se reka nkubwire ikintu kirimo gikomeye muri bino biganiro tuyo dukora tuba dushaka ko umuntu wese agenzuye ijambo ry'Imana ejo bundi hari umuntu ahazo numva ari kwigisha abwiriza abantu ngo Imana abwiye Aburahamu ngo nave muri Ura Ukaridayi ariko ngo agiye gushaka gushakira umuhungu we amusubiza muhahandi ubizi ko ariko yasubije Isaka gushaka muri bene wabo akavuga ati rero no gahita bisobanura ati nuko rero Imana ashaka kukuvana mu bintu none wowe ubivuyemo ariko ubyoherejemo abana bawe ku buryo usanga Bible interpretation ziri mu bintu bya mbere byica ivuga butumwa gufata ijambo hari n'umuntu abonye wabuze nabi wenda uraza kundika nkavugeho mana ryambabaje ndanabikomantaho sinzi niba wabuga cyangwa ukanyimira nkavuga nacyo uvuga uyu muntu wabwirije ikigano cyari kiriho kiri kuvuga ngo Imana ngihaye ngabanyagatenga ngo Salomo sinzi wabibonye ngo Salomo araje ngo Salomo ngo niwe mushyiraho tugeza kuri ngo ku Mana hoya ntago Salomo yari Yesu Kristo nabivuze uze kubyumva ko nabivuze ngo Dawidi ngo yamenye amaraso ngo ngo Salomo araje ngo ari umugwa neza kandi ngo numushurira ngo uzatugeza ngo kuri Yesu Kristo rwose ntago Salomo azavuga kuri Yesu Kristo ko Yesu Kristo yaravuze ngo uruta Salomo ari hano akanumanze nkavuga icya kabiri nanditse muri comment ndavuga ati rwose Salomo azi abanyagatenga kandi nawe niho usengera mwakira abagore n'igihombo wayibonye commentaire umusengere n'abagore banje kuko nese Salomo azaza wenyine none si uyu Salomo si we ugiye umutima w'abagore ukamugusha ahubwo ubwo bwa Isiraeli bwari imiryango ya 12 ikaba isadutsemo kabiri abana be umwe akayobora imiryango ibiri umukozi akayobora imiryango 10 si uyu Salomo biturutseho yego none se kuba Salomo gusa Imana ivuze ati azubaka urusengero kuki ugarukiraho warebye imbere ibikurikira nicyo nandi kuvuga aba bantu batwigisha bahagaze imbere yacu ibi biganiro dukora mujye mwitonda kuko umurongo wa Bibiliya ubwayo ntuvangiye ahubwo uvangirwa bitewe n'ubusobanuro none ajya gushyiraho bigatuma ari nayo mpamvu nyine muzabona tugomba kugira polemike mu madini ariko twabyumvije nk'uko Bibiliya bivugaga ubundi busesenguzi n'ubundi busobanuro tugiye gushyiraho tukabureka kuko niba umuntu aho gutse kavuga ati Imana kuri Aburahamu mu bigirwamana bya Setera n'ibiki none agiye gushakira Isaka amusubijeyo munarebe rebeka niho yavuye abyara
Yakobo na Esau Yakobo nawe asubira gushaka iwabo wa Rebeka murebe ikintu Rasheli yaje azanye ibigirwa mana umuntu akabisobanura gatuba ariko nonese ariko nanye nabivuzeho ni nanye yigize kuvuga ubwo yasangane nanje wabyumuce ndi oya undi we ni mu rusengero eh none nkibaza bajyagayo ntagari cyari cyako bagomba gushaka mu bwoko bwabo kugira ngo abantu bashite guguza buryo abantu badahuje imico kwamfire kubana biragura yego ahubwo ikibazo bashakiragaye kuko uyu Rasheli yakoze ikosa aze yigirwa mana hagati munsi y'amaguru yego byumva kandi yigirwa mana ibyo nawoze mvuga naringiye kumugiraho Yakobo n'inki kumuvuga uyu Yakobo agiye gushaka umugore sibyo reka bitere namugiraho unyije neza kuri Yakobo agiye gushaka umugore Isiramu ati genda hariya usubire kwa Labani cyangwa se kwa nyakuru mujye gushaka umugini aragiye aramutendeye mu muco wabo wende uyu papa w'Isaka yarabizi ko mwana mukuru ari reye sibyo mu muco wabo babanzaga umuntu umwana mukuru yarabizi ko atarasha kwibasha ko baramutumiye mu miryango yawo ariko Yakobo ajyanwe n'amaranga muti babye navuze kuri Esau ntabajije ati ariko nzashaka kumeze gute ntagishije namase abagore beza bamera bate ndarambagize uwu ahubwo ashutwe n'amaso arebye uburanga sije nahoze mvuga ariko ngo Rasheli yari mwiza ngiri mwiza ariko naga byiza byose twebwe rega ningire kubwiye abose ni baje gute tugashaka tete bakobwa beza ntago bazatereta bibana ibashakaho none se ubundi barabaye Esau wabwo niki kimpamvu yatumye ashaka abanyamahanga atari ko bari biza wabwo niki yatumye ashaka bari abagore aragiye ashatse umukobwa mwiza ndagira ngo mubwire ko Yesu Kristo avuka mu gisekuru cyabyawe na Leya kuko niho Yuda avuka sibyo se yego kuri Rasheli havuye Benjamin avukana na Yosefu Yosefu afiriye mu butayu Benjamin abaye isegitanya guza sibyo yego none se umugisha buri ari Leya na Rasheli ninde wagize umugisha mwinshi kandi Imana buri Imana yacu ni Imana ibika inzika iti ndakurakara ariko irahura ubyibuke ko uyu Rasheli ateje imidugararo bari kuza baza gusaka Yakobo ngo barebe ko nta mana z'abandi batwaye aragisha gishije hagati y'amaguru sibyo ariko sapfa ntabwo yapfuye umwana ariko umuva hagati y'amaguru sapfa yabyara yego siko rupfu rwamwishe rero ntabwo ikibazo ko Yakobo asubiye kwa bene wabo ahubwo ashatse ndi icyo nacyo ni ikindi kibazo arega urumva itangira 29 umurongo wa 17 18 aravuga ngo reye yarafite mu maso amaso atabengerana iyo atabengerana ariko Rasheli yari mwiza wese no mu maso ari heza urumva rero none se ubu ntaguze inkuru z'umugabo witwa Samuel ajya kwimika umwami ndaza no kumugeraho mu gitabo cy'abera yavangiwe se yareba abahunga akavuga ati ndagowa uyu niwe mwami Imana se yamubwiye nabagaye yego ariko atagira nyumva nabi tubyuko Rasheli yabyaye Yosefu kandi bibiri muvuga neza ko ari igiti kiri hagati y'amazi n'indi migisha myinshi yego ariko nubwo yabyaye akabyara abana ntago bageze ahareye kuko reya niwe watanze umukiza wacu Yesu Kristo yavutse muri icyo gisekuru kandi ngo Imana ngirebye ukuntu ngo reya nganyongwakaye ngo izi ibinda ya Rasheli ni ukuvuga ngo reya yari afite feva imbere y'Imana kurusha Rasheli yego Imana yaramurwaniriraga nokuri yego nibyo ndi kuvuga kuri Yakobo izo nyenyeri inyenyeri urayifite pamfi buriya reka mvuga aka kantu rwose ni umuryango wanjye nambabare reka nse nushyiremo n'ubuhamya gatuye buriya niba naravutse bavuga ngo uno mwara zamamara we nashaka kuba nzuzwi n'abantu bake bamenye kuri YouTube dore nzige natambuka ubu najyaga ntambuka nta kibazo mfite none nsigaye ntambuka ubona kama ngo twakubonye kuri YouTube urumva buriya navutse bizwe ko nzamamara Imana yari ibizi na Satani babiziranyeho iyo ntamamara muri ibi ngibi ndi kuvuga ibi by'ijambo ry'Imana cyangwa ibi ngibi navuga hari amabanga Satani mena ndi kwamara muri wundi ugiye kubona kwamamara pamfi icyo uzaba cyo pamfi bajya bavangushya kurindira kirijyana nacyo ahubwo wowe uhitamo nubona pamfi kuri kwa ibiganiro byewe kamana utabikoze wa umunyamakuru w'indi biganiro uzana rebe n'ubu wenda reka reka ivanga ngo nguguye oya reka tuye kwifuriza kugwa ariko uzari batangiye bwe bakamana baguye ntibasigaye batwikase sei nabasigaye bazana ngo niba ari ngomano n'Imana bagatubura amafaranga kandi baravuga ivuga butumwa ry'Imana kubera ko umusozi wabo cyangwa se umugisha wabo uraho urikumva iyo nyenyeri natayikoresha Imana izayikoresha wowe uzahitamo uruhande rugukoresha urwayirwa ayo byo bugata umuntu wumva amajwi cyangwa se w'umuhanuzi natavugishwa n'Imana azavugishwa na Satani n'ibindi nuko bikora ubukurikije ubuhamya bwawe ubwanjye uko abwumvishije
wenda hari abantu bo muryango wacu bababaye ati naje hano ntango buhamya narabandagaje rabasebye rwose bambarite ariko se pamfi iyo nza kubona namamaye nka Jack ko duhuje buhamya ko nanabumurusha buriya ko nubwo ntawe ubu nkaba namaye ndikuvuga ndikwira ntukana bya bitutsibye urumva ukunda nababwiye ko nanyine nk'ikihibe nkabamara rwose nka ndi gukina porno nibyo byari kubashimisha nase bo ntago babyeyi bafite bababyaye byanga bikunda ahantu ari kuhaza ahandi ahubwo wasanga bari kujya kwindi cane rutiye byanga bikunda ahantu ari kuhaza nyine ndavuga aha hantu nivuze kuvuga kuri YouTube nango mba kuri Beura yego ahubwo nazanye kuri YouTube ni iki bamba bari repe none se navuze ubuhamya bwanjye ntago navuze ubwundi sibyo none se kwamamara imana yaravuze kuzamamara ukiri mutoya yego gutese uyuretse nibyo n'abantu bose banzi n'abantu bose bandakarira uzi ko natangiye kwandika ubuhamya bwanjye kuva igihe cyose namenye ubwenge uzambwire bikoreke mfitaga kayi nagiye nandikamo icyo cyose kimbaye barabizi ndukodogeze tubaye turahinda tubitse ni wanjye buriyo ndi kwimuka mfite urumaye ni mukara rufi riri mu dukayi uzanutse uzambwire ndukwire nama registre iyo nabaga mvuye ahantu buri mugoro ubanandikaga icyo cyose cyambaye ampaye uretse nibyo mama na papa nababwiye ati babyeyi banjye umuhamagaro wanjye mbona nuwo ku munyamakuru mwambure nkazigira retire baranga batijya mu kwiga imibare na fiziki ubuse ntabwo babizi uretse nibyo